twige kubaho. Bavandimwe, ubu buzima turimo nubwo butubana bugufi hano ku isi bumeze nk'urugendo rurerure rurimo amahurizo menshi, akenshi atugora kuyabonera ibisubizo. Umuntu wese ushyira mu gaciro agomba iteka gutekereza uko ejo azamera, atari nawe gusa, ari na sosiyete arimo. Nyamara ababiri bicaye bakajya inama bagana icyiza, Imana irabasanga. Umuntu utazi kwibaza impamvu ariho niwe ushobora no kugera aho akora bidakorwa. Twige kubaho, isi tuyita ku bwiza. Ikiganiro Twige kubaho mugikurikira ku cyumweru saa 12 n'igice za mu gitondo no ku wa kabiri saa 3 n'igice zo ku mugoroba kuri Radio Maria Rwanda. Amahoro y'Imana, nshuti za Radio Maria Rwanda, turabasuhuje. Kristo Yesu akuzwe. Murasuhuzwa nanone na Vincent Paul Ntabanganya Imana, tukaba twongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu Twige kubaho. Mu biganiro byacu biherutse twagarutse cyane ku muryango. Tubona umuryango icyo ari cyo, tubona n'ibindi biwerekeye, ariko dusubika ibice bitatu byose tutaragera aho twumva ko tuvuze umuryango koko ku buryo buhagije. Niyo mpamvu rero tugarutse tugira ngo nanone tubifashijwemo na Padiri Kayisabe Vedaste, maze tugaruke tuganira ku muryango. Ndagira ngo rero tubahe ikaze mwese, tunakira kandi dushimira Padiri Kayisabe Vedaste udufasha muri ibi biganiro. Padiri, karibu kandi turabashimira. Murakoze, nanjye ndabashimiye. Ubushize rero twari twasubitse tumaze kuganira cyane ku bijyanye n'iterambere rya siyansi mu isi, ni ukuvuga ubumenyi bw'ibiriho, tureba uruhare rifite ku buzima bw'umuryango. Ubu rero tugiye gutangira tureba uko umuryango ugaragara muri iki gihe. Iyo mwitegereje umuryango muri iki gihe, mu myaka mumaze, mwabonye ibintu n'ibindi, mwabonye uko sosiyete igenda ihinduka mu buryo bw'amajyambere, amajyambere nayo agenda azana byinshi, hari ibyo mwagiye mubona kandi n'ubu mukibona. Iyo mukurikiye mukareba ko mwasanze umuryango mu kubyiruka kwanyu kugeza ubu ngubu, mubona umuryango ubu ngubu uhagaze ute? Murakoze. Ngira ngo umuryango muri iki gihe usa nyine n'igihe tugezemo. Burya ikintu iteka kiba gifite icyo gipfana n'ibindi biri kumwe mu bihe bimwe. Nkabona rero umuryango nawo ubungubu hariho ibyinshi biriho ubungubu bitabiriho kera, hariho iterambere rihari ritari hari icyo gihe, hariho ibyavumbuwe birimo iby'ikoranabuhanga, telefone bitahozeho, biriho ibigezweho iteka, igihe cyose kigira ibigezweho. Mbona rero umuryango w'iki gihe nawo usa n'iki gihe nyine cyawo. Iki gihe rero kimeze gite? Ni igihe havugwa cyane uburenganzira. Ubu ni uburenganzira kenshi buvugwa, uburenganzira bw'abana, uburenganzira bw'abagore, uburenganzira bw'abamugaye, uburenganzira. Ku buryo uyu muryango nawo uri muri ubwo buryo nyine. Uburenganzira bw'umugore ku mutungo, uburenganzira bw'umugabo, umenya bwo butanavugwa cyane kuko yagira ngo yarabusanganywe niwe nyir'urugo. Ibyo rero bifite ko byagiye bihindura umuryango, kuko mbere nta n'uwabyitaga, umuntu yabonaga bigenda, uburenganzira bukagenda bwubahirizwa cyangwa butubahirizwa. Ariko ukabona hari hariho hambere kwihangana no kwihanganirana, hari hariho imiryango yashingiranye gukomeza gukurikirana imibereho y'abana babo, kenshi ukabibona. Ubu rero hari byinshi byagiye bisa n'ibihinduka, hari ubwo burenganzira abantu bashakisha, ubona hariho n'abashakana bamakabijwa ntibatinye gutandukana kuko bizeye ko harimo uburenganzira bwo kuzabona imitungo. Hariho abajya mu rugo kubera yuko
bumva batazabura uburenganzira batarabanje no kubyitegura, ariko ibyo wenda ni ukureba ibibazo byaba bihari. Ariko ntawabura kuvuga yuko umuryango ubu ngubu nibura ku bijyanye n'imibereho imiryango igenda itera imbere, nibura ibyo umuntu yavuga aho ari n'ibyo areba si yose, ariko imyinshi iragenda itera imbere, baragenda bumva icyo bisobanura uburenganzira. Cyokora umuntu akatangazwa n'uko uburenganzira butajyana n'inshingano, abantu bihutira cyane uburenganzira bakibagirwa inshingano bafite. Umwana agira uburenganzira ariko akajya n'inshingano, umugabo agira uburenganzira akajya n'inshingano, umugore nuko. Ntawavuga rero kimwe ngo ari iki kindi. Imiryango muri iki gihe ubona yitandukana ari myinshi. Mwarimu uvugarutse gato, wenda ndagira ngo duse n'abahanyura tukahashinga ikirenge. Nibura uravuze uti urabona ko nibura umuryango ugenda utera imbere, ariko se iri terambere rigendana n'uburenganzira bwo gukora ibi n'ibi? Tujye wenda nk'urugero, umuntu yumvaga agomba gushaka kugira ngo abyare, ndetse umuntu yabyarira nk'iwabo mu rugo ukabona ko ari ikintu kitameze neza, abantu bakagifata nk'ikintu cy'ikibazo gikomeye, gusa niriwe mvuga amazina n'ibindi. Ese iri terambere n'uburenganzira kujyana kwabyo ntibishobora kuvangira ubwiza bw'umuryango twifuzaga? Ngira ngo n'ubu ngubu ntabwo ntibivaho yuko wabyariye mu rugo abagayitse abasa n'ugayitse mu maso ya benshi, ariko hakaba uburenganzira kuko n'uwaciye ukubiri n'ibyo amahame y'umuryango yemera, ntabwo igisubizo ari ukumujugunya cyangwa ngo abantu basubire ku muco wo hambere bajye bajya kumujugunya ku kirwa cyangwa mu ruzi. Haje ubwo burenganzira bwo kubaho, abantu barabwubahiriza, ariko ntibivanaho yuko umuntu aba agayitse. Umuntu muri rusange sosiyete iramugaya, ariko kubera yuko nyine igihe turimo ari igihe cyo kubaha abantu bose, nawe ntibamucireho iteka, ugasanga baramwumva. ariko muri we haba harimo ikintu cyo kugawa, no muri sosiyete imureba iramureba ikamugaya nyine. Niyo batabivugiye aho ngaho babivugira hirya gato, akavuga ati dore uriya ni wa wundi wabyariye iwabo. Ubu rero icyanajeho ni uko bitakiri ikibazo gusa cy'umukobwa, ubu ngubu ni n'ikibazo cya bombi, kuko nta mwana utagira se. Kera hariho mafishi yacu y'abatisimu, hariho aho bandikaga yuko ari inyotusi, ni ukuvuga yuko ise ntazwi. Ni umuntu utazwi ku buryo umwana yashobora gukura atazi se, kuko byabaga ari ikinigo nyine kumenyeka. Ubu ngubu buri wese agira se. Nta muntu uvuka ataragize se afite nyina gusa, ntibibaho. Mbere umwana uwo nguwo nyine wabaga yaravutse mu ubwo buryo yabaga ari uwa nyina gusa. None rero ubu ngubu byarahindutse, abantu bose bafite uburenganzira bwo kubikurikirana. Ariko icyo nashaka kujyaho ni ikijyanye n'umuryango muri iki gihe n'imibanire y'imiryango n'ubukomere bw'umuryango. Ubu ngubu imiryango iriho itandukana ni myinshi rwose. Ukibaza impamvu, ukagerageza kureba ni iki gituma abashakanye bakundana hashira igihe bagatandukana. Kuki se hariho n'imiryango y'abakuru bamaranye imyaka iri hejuru ya 30 cyangwa tukabona baratandukanye? Kimwe ngira ngo ni ubwo burenganzira, umuntu wese ashaka uburenganzira, kavuga yuko kwihangana, nta mpamvu yo kwihangana kuko abona hari benshi batihangana kandi ntibigire icyo bibatwara. Ikindi cyaba kibitera ndatekereza yuko ari iyi miryango ishingirana, idakurikirana ngo ikomeze yunge cyangwa se ngo imenye n'ubuzima abo bantu babayemo, nayo ubwayo itarigeze imenyana mbere.
Nayo ubwayo yaramenyanye hanyuma wenda bagahura mu bukwe ntibongere no kongera kubana, ntibamenye uko abo bantu babayeho abo bashyingiye, ntibakurikirane ngo bamenye ikibazo cyabaye bagikemura hakiri kare, bakomeze bagira inama abantu yuko urugo si umukino, si uguteta kubaka urugo, si ugukina, ko ugomba no kumenya kwihangana haba mu bihe byiza cyangwa mu bihe bigoye, haba mu makuba cyangwa mu mahoro, niko n'ubundi banasezerana mu Kiliziya. Ariko muri iki gihe turabona ingo nyinshi kandi biragenda bikurikira uko mu isi handi bimeze, isi igenda itera imbere. Biratangaza ko uko abantu bagenda bajya mbere mu bijyanye n'imibereho, imitungo, ubushobozi, amafaranga, bagenda batakaza indangagaciro zikomeye zirimo kwihanganirana, kubahana, gufashanya, kumenya kureba kure no kureba ejo hazaza h'urubyaro. Ibyo bigenda bitakara. Umuryango we muri iki gihe ubangamiwe n'icyo ngicyo cyo gutandukana, ariko kandi unabangamiwe n'izindi ngeso zimwe na zimwe zadutse, aho ubona abantu bashobora kuvuga yuko bakoze umuryango kandi ari umuryango w'umugabo n'umugabo, cyangwa umugore n'umugore, cyangwa se n'ibi ngibi by'uburenganzira bw'abantu nyine bwo guhindura igitsina. Ibyo ngibyo nabyo biragenda bikinjira mu muryango, umuryango ugasanga usigaye ushinze gusa ku kintu cyo kwishimisha, ntabwo gishingiye ku nshingano, ahubwo ushingiye kumererwa neza k'umubiri. Iyo kwashize umuntu akagenda, umwe agacibura iyo undi bumoso. Ibyo rero ni ibibazo. Mugarutse ku kintu kijyanye no gutandukana, mpita nibuka ubungubu amakuru hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga aracicikana, ukumva ni inkuru mbi, umugabo wishe umugore, umugore wishe umugabo. Ko kera habagaho kwihangana, wa mugani umwe akihanganira undi, cyane cyane bikaba byaragaragaraga cyane ku bagore. Abagore ari nayo baheraga bavuga bati ukurusha umugore abakurusha urugo, bakavuga ko umugore ari we mutima w'urugo. Ngira ngo byasobanuraga n'ibyo ngibyo byo kumenya kwihangana, agira ngo urubyaro rutazabaho nabi. Umugore rwose akarwaza umugabo kugeza igihe basaziye, aho noneho bamara gusaza umugabo asigaye abona abana ari bakuru, ndetse atana bamineramo ngo agire inabi akora. Umugore akarera abana avuga ati ntacyo abangaba bazancungura nibamara gukura. Uko kwihangana kutakibaho muri iki gihe, aho ntibyaba bifitanye isano na rya terambere mwavugaga n'uburenganzira? Bifitanye isano, ariko si byo gusa bifitanye isano, kuko umuryango ubungubu usanga n'umwanya wo kuvugana ari mukeya, kuko umwe haravuga ko ari burasirazuba, undi akora iburengerazuba, kandi batuye i Kigali. Ugasanga bahuye rimwe muri wikendi, ntawe uzi hagati aho ngaho biba byarabayemo. Hanyuma abana ugasanga nabo harimo kurereshwa, bakarirwa rwose n'abantu utazi uburyo babitaho n'uburyo babafata, cyangwa se niyo baba bafata neza, ugasanga umwana uwabona umuri hafi cyane n'undi utari umubyeyi. Icyo gihe uwo mwana niyakuze akura yumva umubyeyi nawe igihe azamukenerera atari ngombwa azamushakira umwitaho. Ejo bundi abantu bariho bahimbaza umunsi mukuru w'abageze mu zabukuru, koko ugasanga n'umuntu ugeze mu zabukuru ntagisazira mu muryango, ahubwo ajya gusazira mu bigo by'ahandi. Mu Rwanda ntibiraba byinshi, ariko i Burayi ho bireze, kuko hari ikigo ibigo nyine
shajisha abageze mu za bukuru ugasanga nyine umwana uko yarereshejwe ni nako nawe ajya gutanga umubyeyi we ngo nawe bamwiteho akazajya ariha amafaranga asanga na amafaranga amushajishije aho gusajishwa usazira mu rukundo rw'abana be bari hafi ye bamukikije kandi bamwitayeho ibyo nuko nyine niho bigeze ariko ubona ko byagiye biza abantu babireba buke buke abantu iterambere bararyifuza kandi nta uryanga turarikunda twese ariko rikwiye kuba iterambere rikomatanyije n'iri biterambere gusa ry'ibintu ngo ryirengagize indangagaciro zijyanye n'umuryango hanyuma hari ikindi nuko imiryango kera umuryango wabaga ari mugari ntabwo umuryango wabaga ari umugore umwana umugore umugabo n'abana umuryango wabaga ari abo bose nyine kwa sekuru hombi kwa ba nyirarume kwa ba sewabo abo bose babaga ari abantu b'umuryango ariko n'abaturanyi nabyo byabaga bihari ariko ntibyavugaga yuko byabaga byera ngo de naho habaga harimo utubazo ariko utubazo tukamenya gukemuka no kwakirwa mu buryo butagombye gucamo kabiri umuryango ngo mwajye iburyo undi bumoso ibyo rero nibyo tudafite ubu ngubu nibyo bigenda bikendera abantu ubu ngubu barasa n'abateye n'umugongo iyobokamana si benshi bariyoboka ubundi iyobokamana yarafashaga kugisha inama guhabwa amasakaramentu iyo habayeho ibibazo ubu ngubu si benshi cyane abantu bose babaye abanyabwenge ku buryo bw'abantu yarakubwira akakubwira yuko bafite uko abyumva kandi ko ari uburenganzira bwe ubwenge ntaho ugeze nta bwenge bukirimo kureba igikwiye ngo umuntu akihambireho umuntu arebe cy'Imana imubwira akihambireho umuntu agira icyo yubaha ahubwo umuntu ashyiramo inyurabwenge ye ye bwite nta nubwo ari inyurabwenge rusange ugasanga niyo akurikiye kugira ngo akurikire ibiri mu gaciro ibikwiye ibireba kure ibyo ni byo bibazo dufite muri iki gihe umuryango ariko kandi ntabwo twakwicara ngo tuvuge ngo nta muryango umeze neza imiryango imeze neza nayo irahari ntabwo ari imiryango yose waciraho iteka hariho imiryango yubashye imiryango yubaha imana imiryango yubaha ibyo abababanjije babasaba imiryango igisha inama iyo miryango irahari kuragenda iba mike uko iminsi igenda yigira imbere uzutubera umuyobozi uzutubera umuhoza udukomeze mu kwemera mu kwizera no mu rukundo rwawe mwabe nk'abakomoza ku burere bw'abana aho mwatanze urugero muvuga muti abantu umwe arakora iburengerazuba undi akora iburasirazuba ababyeyi bombi bakora ibyo ku neza y'abana amashuri arahenze ntabwo abana babona uko biga ntabwo babona ikibatunga ntabwo babona icyo umuntu azabaraga niki umwana akeneye kurusha ikindi ku buryo wenda abantu batangira gutekereza ko ejo hazaza h'umuryango aho tuzaba turi tukazishimira ko umuryango twungutse nta bibazo ufite kumeze neza ngira ngo nta nubwo ari ababyeyi gusa bakwiye gutekereza kuri icyo ngicyo bikwiye no kujya no kuri abo batanga n'akazi no kuri leta ubwayo bahagarariye leta muri izo nzego aho bashobora gutanga akazi n'iki abantu bakwiye kuzirikana no ku muryango igihe atanze akazi akaba azi yuko umuntu atuye ahangaha ntamubaze ati se ni ko akazi mfite kari kure uzabigenza gute mu gihe bishoboka
akaba yakamuha hafi niba gahari, cyangwa se akaba yanamugira inama yo gutura hafi y'akazi. Ubundi bikwiye no kwinjira mu byangombwa bisabwa by'akazi gusaba umuntu ko atura hafi y'akazi cyangwa akaba hatuye. Ngira ngo kera ni nako byagendaga nk'abarimu bajyaga ku ishuri kwigisha bajyanye n'abana babo, bakaba bari buze kongera bagatahana nimugoroba. Ibyo abantu bakabizirikana atari ababyeyi gusa, ahubwo ari bose, ari bo, ari n'abahagarariye abatanga akazi cyangwa n'abanyiri gutanga akazi, bakazirikana n'umuryango. Ntabwo abantu bakwiye kujya bakora bavuga bati ubwo biri ku wundi ntacyo bintwaye. Umuryango umwe urapfa, ibiri gapfa, bwaki igihugu kigapfa. Iyo umuryango upfuye, igihugu kiba gipfuye mu by'ukuri. Kuko ejo hazaza h'igihugu ni umuryango, uko umuryango umeze. Hanyuma rero nibi tuvuga byo kureresha kw'abana barerwa n'abandi, burya ntumenya aho umwana apfiriye. Aho ngaho biraza bikikubita ku muryango nyine. Usanga ubu ngubu ni ikibazo ari leta, ari kiliziya, ari inzego nyinshi zitandukanye zifitanye isano n'umuryango. Rwose umuryango ni wo gicumbi cy'ibintu byinshi, ni igicumbi cy'ubupfura, igicumbi cy'umuco nyine muri rusange, ni igicumbi cy'izo ndangagaciro, ni igicumbi cy'iyobokamana, ni igicumbi cy'uburere mboneragihugu. Abangaba twumva bagira nabi cyangwa se badatinya guhemuka ku rwego rwo hejuru, usanga baba barapfiriye no mu miryango. Imiryango iba yarabahaye bitari uburere buzima, yabahaye bitabafashije namba. Ibyo rero ni uko birahari. Nkatekereza rero yuko uburere bw'umwana buterwa kenshi n'uko umuryango ubayeho, uko umuryango wegeranye cyangwa se uko utagaranye. Ni byiza rero yuko iki kibazo cy'umuryango cyakwitabwaho n'inzego zose zitandukanye. Ababyeyi bakacyitaho, abahagarariye abatanga akazi bakacyitaho, abantu bakajya bakora ibishoboka umuryango ukabaho, ntibakore nk'aho ntacyo bitwaye kutajya mu muryango, kuko baba bumva ntacyo bitwaye imiryango igiye yangirika. Ariko ubwo ubusenya igihugu nyine, uba uri mukuraho urubariro rufashe igihugu. Ibyo rero ugasanga ni ikibazo gikomeye, utazi aho kigarukira. Utangira byoroshye wumva abantu barwana hafi yawe, ntumenye ikizavamo. Ejo umwana waho kuko muturanye akazagusenya urugo, akavuga uti birava he, cyangwa atera ibuye inzu yawe, cyangwa akagenda aho agiye kwiga agakora amarorerwa. Iyo ubonye hariho kitagenda ujye uvuga uti kiriya kiragenda kikajya kure ariko kikangarukaho, icyo ubondera kure kikugaruka. Uburere rero bw'umwana n'umuryango, n'umuryango mu by'ukuri. Mbese nk'uko mwarimu bivuze, nta muntu ukwiye kuvuga ngo kubera ko njye bitandiho ntacyo bitwaye. Twese dukwiye kubabazwa nabyo, dukwiye kubabazwa nabyo. Hanyuma ibyo ni ibyo kujyana abantu kure. Abantu bakwiye guhera ku baseribateri baba bagifite imbaraga, abatarashaka bo baba banabikeneye. Kandi ndetse no mu gihe bafashe icyemezo cyo gushinga ingo bari muri ubwo buzima, bashobora no gutura aho basanzwe bakoreraga. Si kimwe no kuhajyana umuntu wubatse. Umuntu utarashaka aba ari ka kanyoni gashobora kuguruka ukamenya iyo bweze. Hanyuma naho warangije gushaka nawe aba yaguruka, ariko iby'ingenzi aba yarabibonye. Kandi iyo washatse uba uhamagariwe no kuba hamwe. Nicyo bivuga mu kuba sedentaire, ni ukuvuga yuko uba nyine ufite urugo ushinzemo ibirindiro. Roho w'Imana dukize, ubumuga bwose bwa roho butuma tutumva ngo twumvire. Usenga Imana nabyo bikarunanira.
Inshuti za Radio Maria Rwanda, mwari kumwe natwe muri iki kiganiro. Uyu munsi ni mutwemerere tube dusubikiye ahangaha, maze tuzakomeze ubutaha aho Padiri Kayisabe Vedaste azakomereza aho twari tugeze, cyane cyane muri iyi nyigisho nziza. Buriya Yezu yigishijwe na Bikira Maria kuvuga ariko na Yosefu, yego, n'uburyo bavuganaga mu rugo, yego, n'urugero rw'umuryango nyine. Evugana kandi ukavugana ibyiza, ukavugana ibyubaka, ukavugana ituze. Iyo umwana yigiye kuvuga mu ntonganya z'ababyeyi be, yakura nyine yarize no gutongana nawe. Tubashimiye kuba mukomeje guhitamo Radio Maria Rwanda, tubifuriza gukomeza kunyurwa na gahunda nziza ibategurira, zifasha buri wese kwitagatifuza no kurushaho gusobanukirwa n'ibyo twemera bituyobora muri uru rugendo turimo tugana Imana. Mwari kumwe nanjye Vincent de Paul Ntabanganya Imana, waganiraga na Padiri Kayisabe Vedaste, nkabangira ngo mbifurize mwese amahoro ya Kristo. Icyo cyari ikiganiro Twige Kubaho kuri Radio Maria Rwanda. Ikiganiro Twige Kubaho mugikurikira ku cyumweru saa 12 n'igice za mu gitondo, no kuwa kabiri saa 3 n'igice zo ku mugoroba kuri Radio Maria Rwanda. Mukeneye kuduha ibitekerezo cyangwa se mubaza ibibazo bijyanye n'ingingo tuba twaganiriyeho muri iki kiganiro, mwatwandikira kuri email yacu twige kubaho @yahoo.fr. Twige Kubaho.